Ase ubwo wakwemeye? No. Nsubiza kimwe cya kabiri cy'inkwano namuhaye, ugumane gasiha. Gereza ntabwo zubakiwe Aho imbwa, zubakiwe hantu ho abagabo. rwose. Twitahire, mbabarira basi. Oya, ntabwo mbyemera. Nta Ni mayibobo, ni imbwa Mbi yigendera. cyane. Twigendere. Ntuzanyite mayi. Oya. N'undi munsi ntuzanyite Naje ku izina kureba ry'Imana, ntuzanyite nsanga mayibobo. udashoboye. Njyewe Nimba abana kwanza Ibyo bintu urumva bibaho? Yewe, akanimero kamaze kumpamagara nkore ko tugenze, ariko se waki Nyine ura. Njye mba nahereye nkusaba ikintu kimwe. Njye ibintu ndi kugusaba ni njye bifite umumaro jyenyine. Iyo mfite hari ikintu nkuzi, njye serivisi ndi kukwaka, why not uri kuyinyima? Ariko Ariko ubundi umva. serivisi ni nyabo. Njye niba nkubwiye ngo mfite abajama b'inshuti zanjye, sibyo? Kuba wakwemera ukagenda mukamarana iminota 5 muri kumwe, nyine icyo akwaka ukakimuha, siko bimeze? Akanyikubitira iryo cumu, nkagenda nkakemura kariya kabazo. Ikibazo kirimo ni ikihe? Ntabwo byakunda. Njyewe rero nkurikije ibintu uzi nagiye nkuta mu myaka irenga 5, 6 tumaranye, nkaba mpuye n'aka kabazo. Wariye ifi, wariye buri kimwe cyose, ariko mbonye akantu kantunguye, ndakubwiye ni reka ngende basi mbe nagukubita umujama mumaranye iminota 5, anyikubitira iryo cumi. Ubu se wavuga yuko unaze mu rugo uri kwa Mariya? Uri kubinyishyuza? Ni mu rugo se uri kwa Mariya? Ntabwo ndi igicuruzwa uzabaza. Nese ngenda bamucuruje ko ari ukugira ngo mu 5 se 5 ni iminota myinshi? Muri iyi minota 5 bamuha. Nyine bamereze rero cumi dukemure kariya. Ntabwo byakunda. Izo nkuru. Izina ry'Imana, ndahamagara se. Muhamagara umubwira ati gusubiza. Ese ubwo urakomeje? Eh. Kandi njye nimpamagara ndetse, ariko ubundi ugira ngo ngende ndi kukwinginga? Ubu se nuko mbuze abandi bantu nagenda nka ndetse nze nkwere, kandi uri kugira ni ukubeshya, ndamuhamagara. Ahamagara, ntabwo ngiye byakunda. Iso wese ahubwo we. Genda ushete bashiki bawe, kandi wibuke ko tutari bwinjire tutari. Kurya nyine nibyo ndi kukubwira kugira ngo bankubite iryo cumu njye guhaha. Oya. Muze njye ni umwana wawe narindi kuburana nawe. Njye wavuga ko wampaye ikintu kimeze gute? Njyewe niba musaba serivisi, ndamubwiye nti njye mfite akabazo k'imico, ari kumbwira ngo guhaha. Ndamubwiye nti reka basi ugende umarane n'umuntu, hari umuntu ushaka kumuha bakaba baryamanaho nk'iminota 5, akankubita iryo cumi mwarimuha akajya guhaha. Ariko ngo mbese nawe uramushyigikiye? Mbese ubwo wavuga ko wampaye igiki? Iki ni igiki se cyaje kwicara hano ku buryo kitajya kumara iminota basi n'5 ku muntu akanyihera ibyo 10,000? Wari uzi ko washoye mbese? Uretse muze nawe ndagukubye, ndumva nta kikurimo. None reka ibyo tubyibone, reka tujye kwikopesha. Ntabwo bishoboka. Tujye kwikopesha njye, oya. Oya. Ntabwo nkujyanye hano, tugende njye kugufata ibintu zose. Uzabyishyuza? Njye nzabyishyura, nta kibazo, tugende. Sinzi aho uzayakura. Nta kibazo, tugende. Ariko ibyo bintu byo kujya wivugishwa ngo ntabwo ngo uri igicuruzwa, ngo ntabwo uri igiki. Njyewe serivisi wansabye ubushize Nabihakanye. Kantarama ko nakoranye biriya nawe se ntabwo wari, ariko njyewe muri aka kanya muri Bivuze aka ngo kanya waragiye Bari ufata amafaranga urahaha. Tujyane njya kugufatira ibyo kurya, ariko ubwo buginga njye ntuka Bivuze ngo urasubira None se kwa waryaga Kantarama. iki? Yego. Waryaga iki? Waryaga uzi kuri kurya iki? Kumbi wabigize akazi. Nyine warya, noneho ngenda gusaba ngo mumarane iminota 5 ukabyara. Njye Kantarama yaramajije iminota 10 n'ingahe, ntabwo wariye. Njye ntabwo ndi bubisubiremo, wowe tujye. None waje nyine kugura ngufatire iwacu ibyo uzi kurya. neza ko utazambonera ibyo kurya, ugomba kwicuruza kugira ngo nkunde rye. None se imyaka tumaranye njye ntabwo nakugaburaga, ntabwo nagukunze? Ntabwo ibyo bintu byumvikana. Ntabwo nyine ibyo tubisohokemo vuba. Narakubwiye ngo haguruka ujye gushaka, ukazabananira, none uri kumva ko uzi. Kasongo mbona Aho we aho wampagurukiriza songa guhagaze we ibara ntabwo wari bugiye oh ugakora. yeah. Ntabwo wari bugiye ugakora. Yewe, icyo nshinzwe ntabwo Songo mbona wewe. Ushinzwe? Njye naje iwawe kumara irungu, kurerera abana. Irungu se wasanze ndwaye stroke ku byo wari uje kumara irungu? Nyine wowe ntabwo nari nzi ko wanzaniye iki ngicyo. Nimba ari icyo rero, gumana n'abo ngabo nyine. Njye ntabwo ndimo, ntabwo bishoboka. Mbese ibintu uri kuvuga ese? Yewe, ndi sérieuse. Ngewe ureba hano, ntabwo bikunda. Noneho reka musabe ikintu kandi ukinyemerere, siko bimeze? Ibyo reka ibyakozwe byarakozwe, sibyo? Vayo njye kugufatira ibiryo untekere abana. Ntabwo ushinzwe kumenya ngo ndayakura hehe, sibyo? Aho hantu unyohereza kujya gukora, wenda ni naho ndi bujye gukora. Urasubira kwa kane? Kanama ndasubiraho gukora iki se? Ibyo yankoreye sinabi. Wowe vayo tugende njye gufata ibyo, cyangwa niba utanabishaka ubyihorere. Si abana bawe bagaburira? Eh, n'abanjye njyenyine. None waje tukajya Eh, wewe gufata ibyo kurya. Nta mwana nazanye iwawe, ubyibuhe. Naje ndi umwe, nanasubirayo ndi undi. Ye, ugira igicuruzwa cye. Eh, mbese ubwo wanzanye uzi ko ari igishoro ubonye? Oya, ntabwo bishoboka, oya. Bagereka kwiye. Ntabwo byakunda. Mbese bagereka kwishyira? Mbese ibyo ko nakubwiye ngo twabiretse, waretse kunyiryaho? Genda unzanire kariya kantuze nikomereze. Genda, genda unzanire kariya. Abagabo b'iminsi. Wajya ukanzanira kariya gatambaro nikomereza. Ibyo guteka ntushaka kubyihorera. Reka nkubagire ko mufitiye abantu. Ntushaka kubyihorera, kagenda nyogoza kaje basoni bavuna umurizo, karahorose, karagize ibiki. None nyine narabyibushye, narabyibushye. None se wabyibushye ibivuye kwameze aho? Kuki mwibagirwa vuba? Ubu ngubu ngiye, ntabwo wasubira aho waturutse. Ntabwo byakunda, zabaye ahari, zabaye yahita njyana. None se waje adahari, waje tukagenda nkafata ibyo kurya ugatekera abana. Nseke. Gende, gende kandi narakwiyamye. Njye kujya kuba njye kugushakira ibyo kurya, nurangiza unanzaneho ubwo bugoryi. Twese ubundi reka waretse aho kugira ngo uce muri izo nzira, basi ukagurisha kano gatelefone. Ariko se ndinda ngurisha telefone ariyo njye nkuramo ibiraka? Njye nakubwiye ko tugende ngufatira ibyo kurya, hari ikindi? Ezete musaza. Fidele, Fidele. Yola yola. Ayi. Tekinoloji. Teknolojia. Asata. Aba bajama ni inshuti zanjye. Umeze nk'abasohotse. Oya, ahubwo njye nayo mfite akabazo. Nayo mfite akabazo k'10,000, sibyo? Hagize umuntu untiza 10,000, sibyo? Nkaba muhaye umugore wanjye, sibyo? Nubwo mwamarana isaha nawe, sibyo? Ariko sibyo? Njyewe ndashwana nawe, njye abana banjye barashonje, we barashonje, kandi noneho njye ndamubwira ngo bigenze gute, icyo akeneye ni mpamagara na se, mubwira nti umukobwa wawe ni ivaze wamaye, ku buryo nahura n'ikibazo cy'10,000 nkaba namuteretera umuntu bari bumarane isaha akamara 10,000. Wese yashatse aho ayakura, yashatse aho ayakura. Mbese hageze Rwose nta ibintu bigeze se? Abigeze aho ngaho ko usaze. Hagize urwaye. Urasaze. Usaze nabi we. Niba ugeze Ugiye kugurisha umugore? Niba ugeze n'aho ugurisha umugore, aho urasa. Mbese oya, si uko mugurisha. Sinumva se atari ukumugurisha? Ni iminota mike. Eh, ni ukumutanga iminota mike. Ni iminota mike, ariko Ubwo ni ukumugwatiriza. Ntimwabyaye, ntimwabyaye. Urasaze walayi. Ntimwabyaye. Nicyo kintu nakubwiye, uriya miniyasi. Ukeneye angahe sha? Ukeneye angahe? Ariko rero niba nanagize akabazo, ntabwo wansuzugura unyita ashaka. None se kuri umukene, emera ubukene bwawe mana. Iyo ukennye, uba ukennye, ihangane. Si icumu ushaka, si Ni icumu, si amafaranga ushaka. Ushaka angahe? Ndashaka 10,000. Byonyine? 10,000, ariko nturenze isaha. Ubyemera ngo ugende. Ase ubwo wakwemeye? No. Kandi njyewe rero gereza ntabwo zubakiwe Aho ndazubakiwe. hantu ho rwose. Wambabariye ukemera bakakumarana isaha yonyine, bakanyihera amafaranga, uri tayari? Njye ndi tayari. Basi njye nsubiza kimwe cya kabiri cy'inkwano namuhaye, ugumane gasiha, njye nikomereze nige. Niba atakwemera None se yuko umwuka twari duhari se? Turabwirwa n'iki ko Njye wakoye? namukoye 400,000, hagira umadesa musigara. Yaranaciriritse. Hagira umadesa musigara. Ariko se Wa mugore mwagira araciriritse. ntabwo byavamo. Niba wiyaminiye, afate umwana nyine ugende umutemo vuba vuba, umuhereze iryo cumi wasanga. Ukunda abagore n'abagore. Ntabwo Kuko urumva wowe yewe ntabwo. Ariko kumutwara bwo burundu Dore umusaza, dore iyi nguyu niwe wiyaminiye muri twebwe, iyi niwe bari wiyaminiye. kumutwara burundu. Oya. Birase nyamuhe. Wambabaje. Abayafite iyi nguyu aba aregeye. Wambabaje. Shakira ahandi. Shange ntabwo njya ngura indaya. Aha kare ubuse Ariko se Ntabwo nturengere, none se umugore wanjye ni indaya? Nose kuri kumucuruza? Isaha imwe. Nose turi kumucuruza? None se niba ari ikibazo mwe nacyo? None Mbese ku buryo kumugurisha. warengera ukanamwita indaya? None bagurisha iki se? Si bisa na Hari umuntu ugurisha undi? Ntabwo bishoboka. Twe ntabwo Jewe tujya tugurisha. oya, noneho urugo rwawe rusigarane. Twebwe turakijijwe ibintu bijyanye n'abagore. Urugo rwawe Kuko zino muniga rusigarane. tubona yiyaminiye. Umva, rusigarane. Njye ntabwo abana bazakomeza kwicwa n'inzara ndeba ufite ibyo ubudikanye turi kugendana, ku buryo utabitanga ngo 10,000. Ariko uzi ko abagabo banze gukora. Izina ry'Imana njye. Abagabo banze Ba gukora. wigendeye, oya. Abagabo banze Ntagende. gukora. Washatse akazi ugakora. Umugore ni uwo gucuruza byakazi ndagafite. Ubwo rero mwana, njyewe ndumva wakwifatira. Uraje mwana. Mwigendere mwana, nawe ugende. Twebwe abagore twarabarenganira. Akarakajya ni ibyanyu. Oya, Namuretse. Mwumvikanye iminota ingahe? Oya, byarangiye. Umugore We wanjye none uje wavuyemo. ku None se ntiwagiye? Njya hehe Wagiye se? wowe. Njya hehe? None se Umugabo ibibazo umugabo wabikemuye umugabo byawe? ufite gahunda yo kuncuruza kugira ngo abana babone ibyo barya, ubwo urumva ukiri umugabo mu rugo? Noneho Ntabwo unyise. bishoboka. Njye narengize ngo muri kumvikana ya minota. Hoya. Mugumane Byarangiye. ibibazo byanyu. Oya, ntabwo Mugumane ibibazo byanyu. Ngaho twitaye. Oya, ntabwo bishoboka. Twitaye, mbabarira basi. Oya, ntabwo mbyemera, ntabwo nshobora kwemera njyewe umugabo ukiri Oya, ntabwo bizemera. Ntabwo byumvikana, oya. Mbabarira, ndakwinginze. Mu bintu twasezeranye ko no kuncuruza biri. Ariko se ni njye nari ngucuruje ko kwari ukugira ngo abana babone ibyo kurya? Wakagombye Narinjye kubicisha ariko mu zindi ndagarutse. Uyu mugabo wawe nta kigenda. Ni mayibobo, ni imbwa Mbi yigendera. cyane. Mwana, Twigendere. njye ntuzanyite mayi Oya. n'undi munsi ntuzanyite Naje ku izina kureba ry'Imana, ntuzanyite nsanga mayibobo. udashoboye. Njyewe Nimba abana kwanza Yes. mbere y'ibindi byose ukora banza ndekure. Nimba abana bakunaniye kubahahira n'umugore akakunanira, ntacyo ubashije. Ntacyo None icyo. hageze no ku gihe cyo kunshyira ku Twigendere. isoko akancuruza. Izina ry'Imana, njyewe Tegereza umuntu ushaka 10,000 mu mugore yakuye. Uramurekura, ntawe Ikintu ugiye Ibyo gukora, bintu urumva bibaho? yera akanimero kawe kumpamagara nkwereke ko tubigenza. Ariko se Nyine oya, wowe uri umukene, akira. Shyiramo Ariko se wasize kandi ndakumena umutwe, izina ry'Imana. Yera akanimero. Waretse. Oya. Ese uragiye? Ndagiye. Ntabwo nzabura abandi. Nawe ugenda. Bye. Wamutindiwe. Abandi barahaguruka bakajya no gutunda umucanga. Ariko se wowe imbaraga zitunda imicanga ntazo ufite? Ariko wibeshye Ariko ko ari urinda inkoko ubundi urinda unyohereza gutunda imicanga gute? Uzi ko wibeshye ko ari inkoko baguye? Iki nibe n'inkoko nayibaga. Yego nyine, none rero Mbese njye ubu ntabwo inkoko nayisonzanye. Njye niba nkubwira ngo njye kukugwatirizaho gake ukabyanga, inkoko si kugira ngo abana barye, inkoko sinayibabagira ariko banywa. Wayibaga imitsi ingahe? Eh? None se nayibaga imini ntashaka inka? Wayishaka uyikuye he se wabuze nkayo kubaga? Ngo nararongoye. Abaregeje abandi. Nirema kubaherekeza. I don't want peace. I want problems always.